Kugira umukunzi wasangiza ubuzima bwawe ni ikintu kiruhura kikanatanga amahoro y'umutima, ni ikintu buri wese aba akeneye anashaka, ni ikintu cy'ingenzi mu buzima bwacu. Gusa benshi bajya babura ibyiza mu nkundo zabo bitewe n'uko amashyushyu n'inyota y'ibyiza byo gukundwa byabarushije ingufu bakazishoramo bataritegura. Imwe mu mpamvu itera ibi ni uko hari abashakira ibyishimo byabo mu bandi, bakumva ko nta munezero bagira mu gihe bari bonyine, nuko bagashakira ibyiza mu bandi huti amaherezo bikarangirira mu marira. Niba rero gushaka umukunzi muri ibi bihe, iki ni ikiganiro cyakugenewe. Turakivugamo ibintu bitanu ugomba gukora mbere yuko wiruka mu nkundo. Ndi Berarime, mbahaye ikaze muri menya byose uyu munsi. Ikintu cya mbere ugomba gukora mbere yuko winjira mu nkundo ni ukwakira kuba wabaho utari mu rukundo. Abantu benshi banga bakanatinya icyatuma baho batari mu rukundo. Ibi bituma birirwa bajarajara hamwe, bikanga bugacya mu gitondo bwangu bashatse abandi bakunzi, bakabaho gutyo gusa ntibanatekereze ku cyaba gituma inkundo zimwe zitabahira, nuko bigatuma iteka bisanga bari kumwe nabo badahuje, nuko bikarangira bibera mu nkundo zitabashimisha. Gushaka umukunzi ntabwo ari amasiganwa, ntabwo ari amarushanwa ngo harora gusiga. Wowe wicara utekereza, urebe impamvu hari ibidakunda, ureke kujarajara, nta n'icyo wunguka. Ikintu cya kabiri ugomba gukora mbere yuko ujya mu nkundo ni ukubanza ukanezerwa n'ubuzima bwawe. Hari ukuntu abantu biburana ibyishimo bakumva bazabibonera mu bakunzi babo, bakazijyamo bumva ari ijuru bagiyemo ejo bikabatenguha, nuko kugutenguha kukarushaho kubabihiriza ubuzima. Mbere yuko ujya mu nkundo wakabanje ukanezerwa n'ubuzima bwawe, ukikunda, kuko burya nutikunda ntawe uzigera gukunda, kandi kuzagenerwa ibyishimo nuko umwana w'umuntu agukunda ni nko kubaka ku musenyi. Ikintu cya gatatu ugomba gukora mbere uko winjira mu rukundo ni ukubanza ukitoza kubana n'abantu. Umuntu mushobora kuba muri inshuti magara ariko mwabana mu nzu mukaba abanzi. Kubana n'ababyeyi bitandukanye no kubana n'abandi. Kuva ku babyeyi bawe ukajya kwibana ukabana n'abandi byagukuza, byaguha isura y'uko abantu bateye, byakwigisha gufata inshingano, byakwigisha kumenya uko batwara buri umwe bitewe n'imiterere ye, bikavuga ko kumenya ibi byazatabara urukundo rwanyu. Impamvu y'ibi ni uko kubana nk'umugore n'umugabo mutarigeze mugira igihe na kimwe mubana n'abandi byazatuma mugira ibyo mupfa mutakabaye mupfa. None buri guteganya gushaka, ntuzabikora utarabana n'abandi ngo wige ingorane ziba mu kubana n'abandi. Ikintu cya kane ugomba gukora mbere yuko wirukira iby'inkundo ni ukubanza ukimenya. Abantu twibwira ko twiza ariko burya tujya twibeshya. Kwimenya bisaba kubanza kwibera inshuti ubwawe, ukiganiriza, ukaganiriza umutimanama wawe, ugahora wisuzuma ugamije kwimenya, mbese ukamenya buri kimwe kikwerekeyeho. Mu buzima burya abantu twese ntitwahuza. Kwimenya bitumenya uwo mwahuza n'uwo mutahuza, bitumenya ibyo wanga n'ibyo ukunda, umenya ibyo ubasha naho ufite intege nke. Rero niba ushaka umukunzi banza wimenye, hanyuma nyuma yo kwimenya ubone kujya mu by'inkundo. Niyo rero ushaka umukunzi witerwa igitutu nuko hari ababa bafite, icara wiyubaka ube nk'uwo ushaka, uwo ushaka uzamubona. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni Isaniro TV, urubuga rw'abashaka ejo heza. Ndi Berarime, ndabashimiye.